kandi turaguhimbaje uri imana ikomeye kandi uri imana igira neza turagushimiye ko tugejeje hano amahoro nuhabwe icyubahiro kandi turagushimiye ko ibyo wavuze ubisohoje nishimwe ryawe turabigushimiye tugiye gutangira ikiganiro ururukube hagati muri twebwe twiyereke imbaraga zawe zigaragarira hano twirukanye imbaraga z'umwijima tera by'abadayimoni kora kose kwa satani duhamagaye umwuka wera kugira ngo ari buyobore iki kiganiro urakoze kubyumvishe Kristo wera ni mu izina rya Yesu amen amen murakoze cyane urugendo mwakoze cyane kwitabira iki kiganiro ntabwo byari byoroshye kuko no kubabona ntabwo biba byoroshye mpereye ibumoso bwanjye mami umaze kumenyekana nawe uri umuvugabutumwa mu buzima busanzwe kwisanga muri iyi si y'abantu bazwi cyane nko kuri social media ubyakira ute byaje bite byaranshimishije cyane kuko iyo hari igihe umuntu aba ari umwana akifuza ibintu rero ndashima Imana ko hari ibintu maze gutera imbere mu myaka ngeze aha ngaha nyine mu ndeba uko nganuka ukiri umwana wifuzaga kwamamara nkiri umwana numva ko nakunda gusoma ibintu bya filime kumva nkunze kuba umuririmbyi cyane wumvaga waba umukinnyi wa filime no kuba umuririmbyi nko ku myaka ingahe maze nko kugira nk'imyaka niga muri primaire maze nko kugira nk'imyaka nk'icumi ahandi umuntu aba amaze kumva nyine yabasha gusoma n'iretira akayishobora murakoze ntabwo wigeze ubigerageza naragerageje kwandika indirimbo kuririmba gukina filime nakundaga gukina filime cyane kurusha ibindi byose ikindi nkakunda kuririmba kuko nafite imyaka 15 yego nibwo natangiye kujya mu bintu byo kujya kuririmba nkajya muri korali z'abana za zindi ziba ziboneka ku rusengero yego utangira kuririmbamo nkantangira uririmba iz'Imana gusa iz'isi ntuziyumvemo oya naririmbaga iz'Imana gusa okay ntago zakunze kunjyamo cyane aha ukandika ukanaririmba ngayo nguko none uyu munsi rero uri ku gasongero mama pasteur Jeannette uyu munsi nawe uyoboye ruriya rusengero ruri hariya igikondo iyi mpano yaje ite kwisanga mu murimo kuba umupasteur byaje gute n'Imana yari yarabimbwiye nari umunyamasengesho bisanzwe ubundi njyewe ndi muto nari umuririmbyi noneho tukajya dukina amaseni ibyo muri bibiliya bimwe bya naboti ukuntu bamuteye amabuye byose twabikina nkura rero nkunda filimi ikindi nkura nkunda umwuga wo kuririmba ariko ntabwo nari nzi ko nzaba umuvugabutumwa maze gukura ngeze mu myaka 20 ntangira urumva njye natangiye ndi muto nsenga yego ku myaka ingahe ibona mu murimo w'Imana natangiye ku myaka 7 yego nasengeraga mu waproso iwacu mu cyaro ndi n'umuririmbyi twajya dukina n'amasene yego nje Kigali rero natangiriye CGM muri ADEPR yego niho natangiye gusengera ndahakurira ariko ngakunda kuririmba no gukina filime ariko ntabwo nari narabibonye ariko nubwo ntari narabibonye ariko narabyifuzaga cyane mba mu rusengero igihe kiragera Imana inyuzuza umwuka wera imaze kunyuzuza umwuka wera irambwira ngo nimpaguruke njye kuyikorera ndahaguruka njye kuyikorera urumva muri ubwo buzima bwo gukorera Imana nabayeho mu buzima bubi bukomeye ariko ubwo buzima Imana iza kubunkuramo ntabwo ndi busobanure byinshi maze kubunkuramo nibwo natangiye kuvuga ubutumwa Imana ikajya intuma hirya no hino Burundi Uganda aho hose wajyagayo ego Kenya muri Congo ego najyagayo ntangira kuvuga ubutumwa abantu turamenyerana bakajya bampamagara tugasengana kuri telefone niho natangiriye kumenyekana umunsi umwe njya ahantu bita Kanyarira njya Icyangugu kuri Murya niho Imana yambwiye ngo igiye kumpa itorero yambwiye ngo igiye kunkorera igitangaza mu kwezi kwa 8
ndavuga se igitangaza Imana igiye kumura wenda yabigiye kuma inzu cyangwa hari ikintu Imana igiye kumura ibyo ari byo byose ariko ntabwo nari niteze ko ngiye nzayobora itorero kuko Imana narabimbwira nka bwa ngiye nkeneye kuzayobora itorero warampaye urusengero rwanjye bwite nibyo bintu nashakaga ariko mbyisangamo gisangamo nshaka urusengero mu gakinjiro ka Gisozi mu mukindo muri etaje ya kabiri niho twasengeraga dutangira turi bake batatu turagenda turazamuka tuba benshi niko natangiye rero ku muvuga butumwa baranyimbika ba pasiteri yego urumva urugendo rwe rurerure komeza utubwire waruki tubwira nuko rero ndangije ntekereza ku kintu cya filime yego buretse filime turaza kuyijyaho aho twa tukireba inkomoko y'impano kubera ko uyu munsi murabona umwana arakurana impano ntumenye inkomoko yayo impano runaka ntumenye ahanikomoka rimwe na rimwe ababyeyi bakanagira uruhare mu kwica impano zacu ntizikure ntituzibyaza umusaruro ariko se mwabibonye ko n'ababyeyi bakuze nabo baba bafite impano ibaza ikintu yagize kuva mu buto agikomeraho kugeza uyu munsi rero akaba yaraje kugera ku ntego kari wowe bite waje kwibona ute mu buto bwawe impano wakuranye yari iyihe ese waje kuyigeraho yego ikintu cyanejeje rero mu buzima bwanjye bwose n'umugabo wanjye ejo narabimubwiye nabwiye nireka mubwire Imana igikora utuntu ariko yanejeje umutima wanjye kwibona muri filime yego nakuze ndi umwana ukunda gusenga cyane cyane nkagira impano yo kwandika turiya tuntu tw'uturirimbo nakundaga twandika ndi umwana mutoya nkandika uturirimbo nkajya guti nkumva ndabikunze none ikintu cyanezezaga nkakunda kuririmba ivugabutumwa nkarikunda ariko cyane noneho ntangiye kwinjira mu bintu byo gusenga cyane najya gusenga nkabona abamama bavuga ubutumwa nkabasunge byashoboka ko navuga ubutumwa abantu bakabukunda nkumva mbese ni ibintu bidashoboka uko nakomeje kugenda nsenga nca bugufi imbere y'Imana niro turuva ndumuvuga ubutumwa ndasengerwa umuvuga ubutumwa umuririmbyi bukati yaho turaza kwagera ahubwo kuri turiya turirimbo waririmbaga mu buto bwawe wandika uturirimbo twari utw'Imana cyangwa twari utw'urukundo muri ibyo bihe icyo gihe nakundaga kumva uturirimbo tw'Imana ariko noneho kubera ko kenshi hamaze kujyamo n'utuntu tw'ubwadoresa n'utw'isi nka turirimba nkumva turanejeje mbese nirirwaga ntwandika wambabariye kamwe gusa muri utwo tw'isi wigeze uririmba twibukiranye biriya bihe ukaturirimbagerageenekereza namaze kutwibagirwa keka n'agatekerezo wakandi sinahita nkwibukanzi ko nirirwaga nandika gusa n'ubwo uwo muhanzi ndamwibagiye nirirwaga nandika uturirimbo twe sinzi mbese ndatwibagiwe ntabwo mwibuka ariko nibuka ko nabonanaga bike nandika utwo turirimbo ariko indirimbo z'Imana zo akenshi nifite impano yo guhimba hariyo wibuka ko umuzi wahimbye ikera nta na kamwe nta na kamwe yego nta na kamwe ariko igihe kizagera nubwo ntacyo ako gakayi wandikagamo indirimbo ubuse hari ako ugifite cyangwa imbeba zaradutwanya imbeba zaradutanya urumva ni kera mu myaka umunani imyaka icyenda icumi ntabwo twatukiriho yego ariko ikintu mu buzima busanzwe nkomeza gusenga nkumva nkunze kuba naririmba ngize imyaka cumi n'ine ibyo kuririmba biba bimeze nk'aho birangiye ninjiye mu mwuga w'ubucuruzi mba umucuruzi igihe kiza kugera gufatirwamo ndakizwa ubu nakuze nyijijwe ariko ntabigira bya bindi bita umwuga nkumva nkunze gusenga ariko ntabigira umwuga igihe cyaje kugera noneho mbigira umwuga ndasenga ariko mu gusenga kwanjye kera warabona ibintu by'abari n'abategarugori iyo batumiraga abari n'abategarugori bagakora nk'udukino baza gukinira nk'abayobozi bateranye nakunda kujya muri utwo dusendere ukaba ari nawe uyoboye ahubwo iryo tsinda nkabayobora nkagenda nkumva muri ngenzanye ubutekerezo ukuntu hazana mbuvumbukanye nkabahimbira udufilime tugakina ndibuka ko ari umuntu twiyadumpimbaga filime tuza gukina iwacu ni ku mugina twari twakoze mbese haje abayobozi benshi mbese mu karere ka Kamonyi
kwa kumugina aho hahuze komine mugina nubo bari bakiniye ku buryo meya wa karere yarutse kugatama abana mbahaye inka icyade twa nkuru nziza nubwo ataye duhaye ariko yaduhaye yego aduye inka ya filime yaramunejeje cyane nuko ndakira ngo yari filime mbona nkubode ikorwa ku kanya abantu bayireba tumeze ngo ndukina mico ehe none mu gukura kwanje nkabona filime nyarwanda nkumva ndazikunze igihe cyose nkumva ndazikunze nuko ngo umutwe nagize utuntu twinshi muri njye yego ku buryo n'ubu ngubu cya mbere nkunda muzika ndayikunda cyane ndayikunda pe n'imana nabise ko nkunda muzika hakunda filime ni ibintu binezeza ikindi nkaryoherwa no kuvuga imana ngayo nguko kuvuga imana mvuga ndabikunze ariko mu buzima busanzwe nakundaga filime nkayikurikirana nabona hari ibintu bipfuye nkumva nyine bintu yamatsiko aho bani gute nzaza muyuri kureba uti hariya nari kugenza ukina nka Karori ugasanga ndirirwa nka kanaga filime kabana bakoga b'impanga nka gakurikira kuva hano hano wa mamorori nkagenda muri zina filime za ura mama barabintuza ni nyinshi z'inyarwanda nkumva rutu nagina nkinamo ariko nkabona uburyo nakwinjira urahagera ute za gushima imana rero igihe kimwe yego ari mama isti yange bita mama byiringiro yego akaba yari inshuti y'uyu nguyu yazanetse yego noneho baza gukora akantu ka gafilime yego bagatishaho nyine nkabona kuri YouTube harebye Janete ubwo gihe twaje kumenyana duhuriye kwa wa mama nkimubona iza kumenya yuko n'ubundi mu gukina ariwe byaturutseho mpita mwegenda mwani ndakwinginze nimwongeye gukina Rori uzamamagara yego ndashima Imana yaje kungati ya Rori yabonetse nabwiye umugabo n'ibyishimo byinshi mbese nagiye mfite confidence idasanzwe n'ibikabyo byinshi cyane bwira umugabo ntubungubu harahiye ubu ngiye gukina filime we ntabwo mbese kubyakira byaramunejeje ahita ambwira ngo ugiye gukina filime zimeze gute ngiye gukina filime z'imana ariko icyo mpfa cyo ni ugukina filime kandi ndumva umugambi wanjye n'intego yanjye numva ko ngomba gukina filime zahindura abanyarwanda nkumva rutu najya nyine abanyarwanda bagahinduka kuko kubabwiriza numvaga ntabishoboye gutya nkabwiza ngo nibyo nshaka kubagera ntibabigeraho ntabwo ngo ariko hari n'ibica ku mateleviziyo bisengera kuri benshi ndashima Imana nabyumvise turi muri Celebs Magazine ikigabo ni Celebs Magazine turi kumwe n'aba mama pasteur murabazi n'abavuga butumwa ariko bamaze kwamamara kuri social media twebwe uyu munsi ntabwo turi kuganira ku bijyanye n'ijambo ry'Imana ahubwo uburyo impano wumvise ko kuva mu buto habari Karis na bagenzi be yakuranye impano ikajya imurya abura uburyo yayishyira ahagaragara ariko ni ukuri n'abandi babyeyi mwese mufite impano twe tuzajya tubakira muri iki kiganiro reka tubahe umwanya rero namwe telefoni 0785 328 9 iyo niyo yo guhamagara urahamagara turi kumwe n'abo bavugabutumwa bafite n'impano runaka zirimo kuririmba gukina filme turajya no mu bindi byabo binyuranye niki wababaza WhatsApp ifashishe 0733 333 325 naho aho ni ubutumwa bugufi kuri WhatsApp ushaka kuba nawe ufite impano yimaranye igihe ariko uri umubyeyi bikagutera ipfunwe ubuse data bukwe ubuse mabukwe umwana wanjye mbonye ndi muri ibi yamfatate ngayo ngoko rero murajya muhamagara mutange ibitekerezo hanyuma mama pasteur usibye kuba uri umukozi w'imana mu kubwiriza ubutumwa munahuriye muri filime baze tubwire uburyo mwahuye muri batatu n'abandi turi gusuhuza mu itsinda ryanyu urumva aba bamama twahuye dusenga yego ariko nubundi nari nsanzwe nkina filime ariko za gikristo kuko najyaga mbona umukobwa umwe bita Zuzu yego ariko ntabwo ari mu Rwanda yagiye hanze w'inzobe gutya yego w'inzobe ubyibushye arahari ari Rwamagana Zuzu oya ari hanze sure yego okay usanzwe ukina filime yego ntabwo ariko nkashyize muri filime ati tuzakubwira arinda agenda nyine bitabayeho muri iyo minsi nibwo nigiriye inama yo gukina filime negera aba DJ ndabibabwira mbabwira igitekerezo cyanjye
nibwo rero nabitangiyemo ntangira kubikina. Kuki se ubijyamo gute, kuki gutakaza uwo mwanya ubijyana muri filme n'amafaranga, wumvaga atari igihombo kuri wowe? Ntabwo ari igihombo. Tubanze twakira umuntu. Hello. Yego, mwiriwe neza. Yego, tugwaye ikaze. Yego, yego. Igitekerezo cyawe? Yego. Uwo twegeranye ni Madame Clarisse. Wamwishimiye? Urakoze cyane, urakoze. Hari igitekerezo? Ego. Urakoze cyane. Yego, uti mwe waje gutekereza rero nyuma y'uko Zuzu aguteye umujinya mwiza, ishyari ryiza. Urumva kubera ko nanabikundaga, nashakaga kugira ngo nyuze n'ubutumwa bwiza muri filime, kugira ngo abantu babimenye, harimo nk'ababa batakijijwe, harimo kuko iyo natangiriyeho filime iyo mbimenya ni umukobwa wari ikimuga atabona atanumva, kandi abantu bakamucaho ntihagire umubwira neza, bakamuhutaza, bamwe bakanavuga ko abasuzuguye kandi atumva. Nashakaga kwigisha ko nubwo hari abantu bamugaye ariko nabo bagomba kwitabwaho. Yego, ari abantu nk'abandi. Ari abantu nk'abandi. Wamugaye ibirenge, ntubasha kugenda, ntiwumva, ntubona, ariko uri umuntu nk'abandi, bagomba kugukurikirana. Bagomba kugukurikirana, bakamenya uko wiriwe, uko ubayeho, ndetse n'uguciyeho akakuvugisha neza, ariko ntaguhutaze. Ukaba wacira umuntu amarenga, ibintu byiza, kuko iyo uciye amarenga umuntu utumva cyangwa atabona. Yego, twakira uyu. Halo. Yego, twakwakiriye. Yego, Nsabimana, tuguhaye ikaze. Yego. Kandi yavuze ko nta n'imwe yibuka, araza kwiyibutsa nyuma. Urakoze cyane. Yego mami, ugeze aho ngaho ubona umuntu bamuhutaza, wigira inama noneho yo gukora iyo filime. Yego, nayikoreye kubera ko hari abantu bahutaza abantu bafite ubumuga. Yego, ndayikina kugira ngo ivemo ibyigisho, abo mu Rwanda bayibone, abo mu mahanga hirya no hino babibone, kugira ngo bajye bita ku bantu bamugaye. Iyo ni wowe wari uyirimo wenyine? Nari nyirimo n'umukobwa wanjye. Okay, wow. Yego. Ari wikinamo mama na mama, mama n'umwana bahuriye muri iyo filme. Hanyuma bagenzi bawe mwahuye mute, mwihuriza mute mu gitekerezo kijyanye no gukina filme? Abangaba duhura, uyu twahuriye mu gusenga. Okay. Clarisse. Yego. Twahuriye mu gusenga, ndamukunda. Okay. Ndamwishimira uko avuga, buriya no kuvuga n'ingendo umuntu arabireba. Yavamo igikinnyi cyiza. Mbona umubereye filime. Yego. Mpita muhitamo, ndamubwira ngo ino tujye gukina filime. Yego. Yego. Mugenzi wese. Mugenzi we nawe niwe wamuzanye. Clarisse niwe wamuzanye. Mbese ubwo watangiye kurokirita abakinnyi ubinjiza muri filime? Niwe wamuzanye. Ariko aba bose turuzuzanya. Okay. Kandi turakundana. Wow. Ariko abantu bajya bavuga ngo abagore ntibakundana ngo ni indyarya, ariko iyo mbitegereje n'abakristo barakijijwe, dushyira hamwe turumvikana, tukamenya ibyapfuye tukabikosora, mbese turumvikana. Oya, abari hanze murabizi kuri social media, aba bamama batatu bari hiti mu Rwanda kuri social media. Clarisse ngo kakaririmbo yakibutse, reka kore mu muhogo. Yego. Reka tuhe tukwakire. Yego, waramutse. Amakuru ni meza, ni amahire.
Yego. Yego. Barayatubwira mu kanya. Uru ni rwo rugendo byatangiye. Urakoze cyane uti wowe uri nduhererehe. Wow, ndumva ari byiza. Amen. Urakoze cyane. Karari ngo kura mu muhogo ka karirimbo ko mu buto. Nabasha kwita nkibuka. Musaka muga ko ni kabakuka. Nibagabaye. Iri bageze uru mwana w'ingenzi. Ako niko mbashe kwibuka. Okay. Gusa uwo muri bibyi no mumbaze. Usaba karirimbo niko nakundaga kwandika. Nka karirimba numva ndagakunze. Uka karirimbira nde? Nje ku giti cyanje nahoraga nandika uko ni wakahimbye nimbarinde ni Mavenge Sudi yego ubwo rero uko yuko yaririmbaga nabaga mfite akabike ndimo kwandika ijambo kurinde mbese sinzi gusa nakomeje gutekereza ariko ni Mavenge Sudi turimbo twe nadukundaga urumva iki gihe turimbaga ni mu gihe cyane yego none ikaga kayi kataka imbeba zatwaye nicyo gihombo ariko hari harimo twinshi cyane yego gusa uwo muhanzi nyine ubwaje cyagongera kwibuka cyane nzabahuza njye utegura umunsi mbahuze wowe na Mavenge Sudi murakoze cyane yego hanyuma Janet wari ukomeje uri kutubwira uti iyo filme noneho ni iyihe umaze kubona abakinnyi nibyo ubonye umwe ngendo ni sawa undi nta buryarya ibintu nk'ibyo uti none reka mbahurize muri filme bayitute buri wese aranatubwira inshingano afite muri iyo filme filme nyamukuru turi twasohoye yitwa biva mu gusenga yego niyo muhuriyemo muri batatu niyo duhuriyemo igamije iki igamije kubwiriza abanyarwanda n'abari mu mahanga hirya no hino ubutumwa bwiza okay. Filme yego ishatse kubwira hari abamama benshi cyangwa se ingo nyinshi zigenda zifite ibibazo abamama benshi bafite ibibazo mu mitima yabo umumama ushobora kugenda wahura nawe ukabona aracyameze neza ariko muri we buriya hari ikintu kiba kimubabaza mu rugo nk'intimba muri we yego rero iriya filime yashakaga kubwira ku bamama bihangana abamama benshi bakunda gusenga bababajwe n'iki bababajwe n'ingo zabo ingo zabo harimo ibibazo nkuriya mugabo wawe yari umusinzi ego yagozaga ku nkeke birangira none se ahora kuriya cyangwa hari uko ubigenza mu kumutuzisha no gutuma aba umuntu muzima ni ukuvuga ngo ino filme umugabo wanjye twabanje turi abakristo yego tusenga imana turi abakene uko ugenda usenga imana iguha amasezerano umwana wanjye nzakugirira neza nzakugirira neza noneho imana iza kuduha ubushobozi mugabo wanjye ajya harakora abona akazi keza nanjye mbona akazi keza twese imana iduha ubushobozi bwo mu biganza noneho tugura inzu nziza bishatse kuvuga ko yatugiriye neza yaradusezeranyije ko izadutuza mu nzu nziza imaze kubatuza heza umugabo aba mubi umugabo azaguhindukira kandi amaze kubona ifaranga ryinshi ryuzuye mu mufuka areba kuri kontari y'amafaranga menshi yibagirwa ko twabikuye ahantu dusenga yibagirwa karago twapfukamyeho tubisaba imana ararengwa muri make wakoze iki mu kumuhindura nakomeje gusenga imana nkomeza gusenga imana nabona ibyankorera sincika intege mu gusenga nkagira inshuti zanjye mubona hano zikamfasha najya gucika intege ho gato bakangarura kugeza igihe umugabo aboneye ko gusenga ari agarukira imana yaje kuba muzima yego atangira gusenga mama pasteji none iyi filme abayikurikiye cyangwa se abari kuyumva igiye gufasha icyo umuryango nyarwanda igiye gufasha umuryango nyarwanda nk'abafite ibibazo mu ngo yego urabona ko ingo nyinshi kenshi ziba zifite ibibazo bagashwana bakarwana bitewe n'uko n'amakimbirane aba ahari yego
ikindi bitewe nuko nk'umuntu akaba yanyweye inzoga yasinze akaza abwira nabo umugore we ariko umugore abagomba kwihangana agaca bugufi akamubembereza kugeze aho amugejeje mu gitanda akaryama kuko iyo yabyutse bya bintu birashira we akigaya mu mutima ariko iyo umutwawe nabi mugashwana mukavugana nabi mugatukana ntabwo bihesha agaciro abana muri kumwe mwabyaranye ikindi ntibihesha agaciro abaturanye bisabare kandi nanone Imana ikabidufashamo amwe no gusenga ba bantu bagenda bahinduka gake ego wowe ukinurinde muri no filme nkina ndi umuvuga butumwa njya kubwiriza uriya mugabo kuvuga njya kumubwiriza ijambo ry'Imana kuko tuba twarahuriye nanone mu nzira yasinze yaguye tukamwegura tukamubwiriza ubutumwa akabyanga ariko kuri finali akaza guhinduka nkamusengera agakizwa amen ego kandi wowe muri no filme ukinurinde ugamije iki je muri filme ngina nihanganisha mugenzi wanje uriya mama anakinye mwihanganisha mwereka yuko ubusima bushobora guhinduka kwihangana bitera kunesha kubera ko twabanye mu buzima muri filme nyine twabanye mu buzima bugoye Imana mama amasezerano turi kumwe azamuka mureba bageze mu gihe cy'amasezerano mu gihe yakaguwe neza arushaho kubabazwa cyane rero njye muri iyi filime nakina mwereka yuko ejo hari ubundi buzima agomba kwihangana agomba gukomera cyane cyane ko ngo nyinshi ikintu twabyo abamama benshi bacitse intege muri iyi minsi bamaze gutsindwa n'ingo zabatsinze ikintu bita kwihangana cyabatsinze abantu benshi noneho twe tugakinera tugaragaza yuko kwihangana cyose guca bugufi ko mwashakanye igihe umwe ananiranye guca bugufi ahari ashahinduka cyane cyane ko filime yitwa iva mu gusenga kwihangana bitera kunesha nguko twayitangiye yonyorori nabashe gukinamo ariko nyina mwihangayishe mbwira yuko nubwo bimeze bityo urabona hari icyo bigiye gufasha umuryango nyarwanda yego gute icya mbere twese hafi ya twese harimo abagiye bafite papa banywa inzoga yego gusanga bamwe batsinzwe bamaze kubivamo avuga ati njyewe yananiwe kwihangana ariko reka wenda nko ku giti cyangwa umugabo yarakijijwe nyuma aza gusubira inyuma anywa inzoga genda byibuka igihe kimwe numva ngeza nkajya ndira nkabwira pasiteri sengera umugabo wanjye ariko uko nyine nsenga nsanga ntawakuraho umugambi w'Imana uko nsenga batuma ishuri ryawe wihangana amashuri menshi ariko iri shuri ryo riragoye Imana irimo kugutesitinga rero abantu benshi tujye tujya mu gihe tukumva ko ari ibibazo byaje ariko ari ishuri ry'Imana kugira ngo ipime kwihangana kwacu noneho nza kureba nsanga gukomeza kurira no kubabara nta kintu byatanga ahubwo njye ngomba guhinduka nanjye nkamwerera imbuto kugira ngo azahinduke nigeze nsenga Imana amasengesho birasekeje nsenga amasengesho y'iminsi itatu nsaba ngo umugabo ahinduke nyasojeje uwo munsi noneho nterwa n'inyota no kumva mbabaye mbona ko umugabo wanjye namurenganyije sanga arabona muhoteye noneho numva Imana mu bundi bwenge bwa kabiri kuko nari nasinze mu bwenge bwo kuba ageze mu rugo igihe atashye yifuza icyangwa afite amafaranga ndabwashirigura cyangwa se niyo afite ahubwo nkabwira ni ugere muzane papa icyabashe uko nagiye mbikora gutyo njye namutumirize ya nzoga ku meza atangira gucika muri za groupe yataga saa cyenda saa kumi sanga utangiye kubona ko ajya aba umwana mwiza ubu arataka ariko azi ko nta kimubangamira ashatse kunkora kamwe rero nza gusanga ikintu cya mbere iyo ugeze mu kigeragezo ukagira aho wumva watsinzwe bwira Imana ngo ndasaba amahirwe ya kabiri kugira ngo ikimbashe kugitsinda urumva nagiye ubuntu bwo gusenga ariko nakuyemo ubundi bwenge ubu ndashima Imana ko nakirira urakoze cyane mama pasteur iyi filime iraboneka ite ko numva ishobora komora ibikomere bya benshi igatsa uyu munsi umuryango nyarwanda urugarijwe aho usanga umugabo n'umugore baricana umwana akica umubyeyi iyi filime ishobora kuba igiye kuba igisubizo iraboneka ite iboneka iraboneka kuri channel yitwa Jibion Christian TV niho iboneka ikindi iboneka
twazitanze muri cooperative kugira ngo bazicuruze zirahari no mu badije zirahari. Okay. Gideon Christian TV niho iyi filme yaboneka. Tugana ku musozo w'ikiganiro kuko tuzagenda tubakenera kenshi. Mama, ibumoso bwanje n'ubwo butumwa wagenera umuryango nyarwanda. Ah murakoze. Ubutumwa nabaha. Yego. Aba mama benshi bajya bababazwa n'ingo zabo ariko nabasaba gusenga kuko gusenga naje gusanga ariho hava amahoro ku mudamu. Yego. Umugabo ashobora kukubabaza agataha amasaha atandukanye ya ninjoro ukaryamye uri wenyine wiga ntushaka kuryama wenyine ufite umugabo ngo usinzire adahari. Yego. Mu by'ukuri birumvikana mu Kinyarwanda ntabwo wasinzira. Ariko hamwe no gusenga ushobora gusenga Imana ikaguha amahoro yo mu mutima ukihangana icyo kigeragezo. Yego. Kuko kiraryana. Kiraryana cyane ku badamu, abadamu bankurikiye bari kutwumva. Yego. Harimo abadamu benshi jyewe nzi babajwe n'icyo kintu ni nayo mpamvu nakunze kuyikina bataryama ngo basinzire ukabona umugabo atashye abandi babyutse bari kujya ku kazi we nibwo atano ntiwamubona n'abaturanyi batashye bagiye ku kazi kumva isoni ziranakwishe birababaza cyane rero ku bantu b'abadamu nabagira inama yo gusenga kwegera Imana cyane ariko abadamu ntabari bo gusa basenga n'abagabo dusenge abo twashakanye dufata umwanya wo gusenga reka dusoreze mu gihe cy'umunota umwe twiragize Imana cyangwa se turagize Imana umuryango nyarwanda tuzageza tubakenera kenshi mu bihe binyuranye. Yego. Isengesho ni rigufi cyane mu gihe cy'umunota. Yego. Mana nziza uri Imana y'intwari twongeye gushimira kuri aka kanya keza watangiranye natwe usuzanyije natwe turagushimije. Uri Imana itajya ibeshya rero tunejejwe n'Imana umutima ko ibyo uvuga ubashije kubisoza kandi tukicaye aha ngaha twongeye gusengera umuryango nyarwanda kugira ngo winjiremo ugiye neza abamama abapapa igihugu cyacu ibihugu byo hanze abantu benshi barabushye uwiteye kutwubakira ingo zubatse ku rutare kuko rwo rwubatse ku rutare nta kibasha kurusenya. Turagushimira dushimira n'abanyamakuru babanye natwe ubaho umugisha iyi kampani uyiha umugisha kuko yongeye kutwakira ubaho umugisha. Turagushimiye rero ngakomeza kubana nabo natwe bane natwe twongeye guhura nabo tuzagushima mu izina rya Yesu. Amen. Rakoze cyane gayo nguko rero mama pastera twibutse aho dushobora gukura iyi filme ubutaha nkuko mwari mwabadutumye tuzongera tubatumire tuganire kuri byinshi byubaka umuryango nyarwanda. Ni channel yitwa Gibion Christian TV. Okay. Kuri Facebook ni Bamurore Jeannette. Yego. Niho muzazisanga.